Oh yes, reka dutangire agakuru keza cyane. Nkubwira ati ba amaso, ube hafi, tube twagatangiranamo kuva gatangiye kugeza karangiye. Aho tutangirana n'umugabo ukabona ko arimo aratwika ibintu byiwe byose yari afite bimeze nk'inzibutso, arimo arabyitegereza byose. Ariko ikintu wakibaza ni ukubera iki ubwo agatangira kuba yatuganirira ati: "Negeze kuba natabara umugore umunsi umwe ubwo yari arimo arahira mu muriro, ariko ubwo ngubwo naje kuba nahinduka impumyi." Ubwo nyine ni umugabo nyine urimo uratuganirira, ukabona ko ku maso afite amarira, agahinda, ishavu. Ubwo agatangira kuba yavuga ati: "Kuva icyo gihe ntabwo uwo mugore yegeze kuba yambona neza, ahubwo nibwo yatangiye kuba yambabaza ubuziraherezo, cyangwa se ubuzima bwanjye." Kandi hari hashize imyaka 3. Ubwo nyine akatangira kuba yavuga ati hari nyuma y'imyaka 3 twaje kuba twakora ubukwe, ariko yahisemo kuba yancheatinga cyangwa se yatangira kuba yanca inyuma, akangambanira, ubwo kandi akarenga ku masezerano twari twarahanye. Mbese ukamenya ko ari umugabo nyine urimo uratuganiriza. Ubwo akavuga ati ibintu byose yari yarabigize nyine joke, cyangwa se imikino, yari yabifashe nk'imikino. Umugabo kugira ngo akwereke ko yanababaye, n'impeta arimo aratwika, nta kintu na kimwe ashaka kuba yabona. Ubwo agatangira kuba yavuga ati: "Sinitaye ku mapromise cyangwa se ku bintu byose twasezeranye cyangwa se ibyo yaba yaransezeranyije, ariko sinshaka kuba nakongera kwibuka izina Ruwo nta n'ikindi gihe, sinshaka kuba nakibuka iryo zina Ruwo." Ukamenya ko ari umugore nyine bakundanaga. "Never, never, sinshaka kongera kuba namubona ikindi gihe." Ubwo umugabo ukamenya ko yarakaye, yababajwe n'uwo mugore. Ariko reka mbanze nkubwire wa muntu we, wowe ukinira mu rukundo utaruzi, ndakubwira ati urukundo rurababaza, rukababaza cyane. Ariko ubwo ngubwo nyuma y'ibyo byose batangiye kuba badusubiza inyuma, batubwira ati ibi bintu batubwiye mbese byatangiye gute kugira ngo uno mugabo afate umwanzuro wo gutwika inzibutso zose iz'umugore we cyangwa se umukunzi we? Ntabwo turasobanukirwa neza ubundi bino bintu birimo birava he, birajya he. Ubwo bakatwereka wari umunsi umwe hari uwo barimo barapfukura ku maso ari kwa muganga. Ubwo bari barimo baramupfukura ku maso nyine, ni uko nguko barimo barabigenza, bamukura ku maso. Ariko twumvisha uriya mugabo dutangiranye ati yaje kuba yahinduka impumyi nyuma yo gutabara uwo mugore, hashize imyaka 3 babana. Ubwo ni uko nguko yaje kuba yamugambanira. Mbese byagenze ute? Ibyo bintu byaba byaragenze ute? Ubwo uwo bari barimo barakura ku gitambaro nyine, bari bari gukura igitambaro ku maso, ugahita utangira kubona ko arimo arakanura, ariko urumuri rugatangira kuba rwarumukubita. Ntabwo ari ibintu biba byoroshye ku muntu wari umaze igihe atareba, kongera kureba ni ikintu kikugora. Ubwo niko yarebye, atangira kuba yakitegereza, akavuga ati ariko urumuri rwamukubita mu maso, akavuga ati: "Ibi bintu ni ibiki? Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki?" Ubwo agatangira kuba yararanganya amaso, akareba neza, akavuga ati: "Ndimo ndareba cyangwa ndimo ndarota?" Ariko reka mbe nagusaba, muvandimwe, inshuti yanjye, reba neza niba warakoze kuri subscribe. Usanze utarayikoze, ube wayikora, ujye muri comment utubwire ati: "Ino video ndimo ndayibona utya ase, ugira ngo ntibyaba byiza ubanjije ukanakora no ku kalike?" Ko n'ubundi nta kintu ikindi umuntu aba agusabye. Ibikore, inshuti yanjye, tubane muri no nkuri turyohere. Ubwo niko umugabo yatangiye kuba yakitegereza, akareba umuganga, akongera akareba, akabona umuganga koko, agatangira kuba yavuga ati: "Ibi se ni ibya nyabyo? Ndimo ndarota cyangwa ibi koko ni ibya nyabyo?" Ubwo umugabo nawe kubyizera ni ikintu cyamutondagiye, agatangira kuba yavuga ati: "Ndarebye? Koko se ndarebye?" Ubwo umugabo yatangiye kuba yavuga ati: "Ndimo ndareba, ndimo ndareba, ndimo ndareba." Umuganga nawe yahise atangira kuba yamubwira ati: "Congratulation, Mr. Ru, kuba wongeye kuba wareba ni ukuri ni iby'agaciro, félicitations, kuba wongeye kuba wareba, Mr. Ru." Ukamenya ko uno mugabo nyine bamwita Mr. Ru cyangwa se Ru, ariko iri zina rikunze kuba ari iry'umuryango. Ubwo ariko bamwita Mr. Ru. Nawe yarahagurutse cyane, atangira kuba yavuga ati: "Mana yanjye, ntabwo nakizera ko nongeye kuba nareba, ariko muganga urakoze cyane, ni ukuri murakoze cyane. Ikintu ubu ngubu ngomba kuba najya gukora ni ukujya mu rugo nirukanka cyane, nkajya kuba nareba Ruwo, nkamubwira inkuru nziza ko nongeye kuba nareba, kandi araza kuba yabyishimira." Reka nyaruke njye kuba nareba umugore wanjye, mubwira ano makuru. Umugabo yagiye atarwiyambitse, yagiye yirukanka. Abaganga nabo barumirwa, ati: "Mbega umugabo ukunda umugore we ibyaha atari sana!" Ni uko nguko yirukanse, agiye kuba yareba umugore we ngo abanze amubwire ukuntu ibintu byose birimo biragenda neza. Ariko aho ngaho niba murebye hariya inyuma, hari ifoto iriho uriya mugabo tubonye umaze kuba wakira. Kandi muri ino nzu niho turi kubona uno mugore, niba ari we Ruwo, ari kumwe n'undi mugabo ahangaha. Ubwo umugabo nawe agatangira ati: "Numvishije ngo hano mugira umuti ngo uvura, hano ngo niho uba, wanyeretse kuri uwo muti koko?" Ubwo umugabo nyine warimo arishakira umuti ngo abakobwa b'Abarundi bakoresha barimo baravura. Ubwo niko yamubwiraga ati: "Banza unyereke gake gake, tugire utuntu tubara, tubanze tubare ibi ngibi ndimo urangaburira, ugira ngo sinabihazi. Hoya, shyira hasi, ubanze unyereke kuri ibyo bintu urimo umbwira ngo mufite umuti. Ibanza unyereke, banza unyerekere gake gake, turebe ibintu tubara." Ubwo umugore nawe akamubwira ati: "Yigo se, ushaka ko tubibara?" Umugabo nyine agatangira ati: "Nyerekera gake gake, mbanze ndebe uwo muti abakobwa b'Abarundi ngo mufite ibanga." Umukobwa nawe agatangira kuba yagenda amupyepyenyura gake gake, akamupyepyenyura. Ubwo ni uko nguko umugabo nawe yatashye n'amatsiko menshi, amafemba atabarika. Ubwo ni uko nguko yageze mu rugo, ariko undebere dore ngo aritegereza, yareba neza akabona uwitwa ko ari umugore we arimo aratanga ku muti, ngo umuti abakobwa b'Abarundi batanga, ngo umuntu akaba muri ryerye, umusaza agahinduka umwana, umwana agahinduka uruhinja. Ubwo niwe muti ngo barimo baramuhereza. Umugabo nawe yararebye, aritegereza neza, aritegereza, dore agatege ngo arakabura. Umuntu wari uzi ko azaniye umugore w'inkuru nziza, iko yatangiye kuba yareba none umva ibintu bibaye, cyangwa se urebe ibintu bibaye. Dore yasanze umugore we rwahanye inkoyoyo, barimo barirukanka. Umugore barimo baramucurangira ngo igare, gake gake, barimo baramushyiriramo za ndirimbo ngo igare, ngo n'ahamanuka ngo aranyonga. Mana yanjye, undebera umugabo, dore ngo biramurenga, ibintu byagiyeho biramurenga, amabere yikora tonsa. Nawe undebere nyine umugabo aho yibuka kuba yafata ku mabere, ibintu byamurenze, akibagirwa ko haba umutima, ariko agatangira kuba yashaka ibere ngo atangire ngo kandi basi yumve ko agahinda kashira. Ubwo umugore we barimo baramubwira ati: "Zana kuri uwo muti abakobwa b'Abarundi muba mufite mwikoreye, mbanze nanjye numveho ukuntu bimeze." Dore umugabo byaramurenze, n'imfunguzo zita hasi, ariko bose bumvishe ibintu bigwa hasi, ati: "Ibyo bigenze ute? Ibyo ni ibiki bibaye?" Ubwo bose barakebutse, dore ngo barabona umugabo bahagaze impande. Ariko umugabo nawe yiga tekinike, aravuga ati: "Bano bashenzi ntabwo bagomba kuba bamenya ko ntarimo ndareba, cyangwa se ntabwo bagomba kuba bamenya ko ndimo ndareba." Umugabo yahise atangira kuba yakigira nk'aho ari impumyi. Umugore akamubwira ati: "Ceceka, ceceka, ntabwo kiriya kireba, ceceka, ceceka." Akamubwira ati: "Genda ujye mu cyumba, ndaje mpagusange." Ubwo umugabo ariko akamubwira ati: "Tonde, gake gake, wabitware gutyo." Umugore akamubwira ati: "Wegenda Mr Ru, cyangwa se Ru ataza kuba yagusanga ahangaha." Undi akamubwira ati: "Se kubera icyo ufite ubwoba? Ufite ubwoba bw'icyo? Uriya kari impumyi, ntago areba, ntago arimo aratubona, ufite ubwoba bw'icyo?" Ubwo umugabo nawe yatangiye kuba yagenda yikambakambisha, arimo arashaka urufunguzo, kandi arimo arareba atunura cyangwa se akanura. Umugabo akamubwira ati: "Reka dukore, ntago arimo aratureba, uriya ntabwo arimo aratureba." Ariko umugore akamubwira ati: "Ashobora no kuba arimo arumva, rero hagarika kuba wabikorera ahangaha cyangwa twabikorera ahangaha." Umugabo ariko akamubwira ati: "Kubera iki urimo urigira gutyo, urimo uritwara gutyo, ukagira ngo ufite ubwoba? Ubwoba ufite n'ubw'iki ko atari buze kuba yabimenya? Waretse kuba wakitwara gutyo?" Umugabo ariko byose arimo arabireba, ikirenzeho akanabyumva. Umugabo umujinya arawufite, ariko undi we ati: "Reka twigirire." Ariko umugore agahita amubwira ati: "Sigaho, rekera, rekera, buretse, buretse, barimo baratureba." Agatangira nyine kuba yamucira ijisho, amubwira ati: "We ceceka, umugabo aba atakumva." Undi ati: "Yeee, guceceka nabyo ndimo ndabyumva." Ariko umugabo disi arimo arabireba byose birimo birajya mbere aho ngaho, akabyitegereza umugore we ibintu yibereyemo. Ubwo umugore agatangira ati: "Chéri, uragarutse, undebere nawe nyine." Ubwo umugabo nawe agatangira ati: "Yego." Ariko bari kumwe nawe agatangira kuba yafata umugore w'abandi, ati: "Nyegera, ngewe ndi kumva ndi gushaka kuri uwo muti." Undebere, dore umugabo ni uko nguko yarebye umugore we, ibyo barimo baramukorera. Ubwo n'akagabo kari aho ngaho, ibintu karimo karamukorera, kamubwira ati: "Nyegera tugire ibyo tubara, imishinga tuyibare, tubinoze." Ubwo agatangira kuba yamubwira ati: "Kuri muranjya kure, uri kubona biri buze kuba byarangira gute nugumya kuba wanjya kure? Wandetse kuba wanjya kure." Ubwo umugore ariko agatangira kuba yamubwira ati: "Se we, waretse kuba wantwara gutyo, watwaye ibintu buhoro, iko byose ari ibyanjye? Uragira ngo tubikorere ahangaha byose? Turabikorera ahangaha." Umugabo nyine ukamenya ko afite ikintu cyitwa ifemba. Undi ariko arimo aramubwira ati: "Waretse ko atarimo aratubona, tukabikora tukabivana mu nzira? Nta kintu na kimwe arimo arabona isibye ko arimo arumva, kandi turimo turavuga gake. Uri kubona ntarimo ndabishaka se? Ndimo ndashaka ko tubikora. Bébé wanjye, reka tubikore, sibyo?" Ubwo nawe yaramubwiye ati: "Ngagira vuba vuba, dutangire dukore." Ndebera umugabo, byose nawe arimo arabibona ibirimo birabera aho ngaho. Ubwo umugore we yatangiye kuba yajya kure, batangira kugenda babikurikirana gake gake. Nawe undebere ibintu birimo birabera aha ngaha. Umugore azi ko umugabo we atarimo arareba, kandi umugabo byose arimo arabibona, ibyo barimo barakora byose. Ubwo umugore agatangira kuba yamubwira ati: "Si ubundi waretse tukirukanka, tukabikora tukabahabya?" Agatangira kuba yamubwira ati: "Si ubundi twamuvuye impande tukigendera, tugashaka ahandi hantu tujya kuba twabikorera, ko mbona kirimo kiratubangamira?" Ubwo ni umugabo nyine arimo arabisaba umugore ko baba bagenda, bakajya kuba babikurikiranira ahandi. Ubwo umugabo byose nawe arimo arabireba, akitegereza cyane. Ubwo umugore yatangiye kuba yabwira umugabo we ati: "Chéri, ko ndimo ndakonja, wampaye ibyo binini biri aho ngaho ku meza? Ndumva imbeho imereye nabi, ntebe mpereza ibyo binini biteretse aho ngaho ku meza." Ubwo nuko nguko umugabo nawe yaravuze ati: "Nta kibazo, reka nze kuba nabikuzanira, reka mbikuzanire." Ubwo nawe undebere nawe, dore umugore nyine yatangiye kuba yatuma umugabo we ngo ibinini biteretse aho ngaho ku meza. Umugabo nawe agatangira kuba yagenda yigira nk'impumyi, kandi asigaye arimo arareba, yitegereza neza. Ubwo ngubwo cya kigabo kindi cyinjiriye runo rugo cyatangiye kuba cyamureba ati: "Ye, arimo ariga dede se? Ni kuriya biga kugenda?" Ubwo ngubwo nawe undebere, idore ibirimo birajya mbere aho ngaho. Ubwo umugabo nawe yatangiye kuba yagenda azenguruka ameza ngo yumve ahantu ameza yaba ari, ngo abe yafata ibyo binini barimo baramutuma, abe yabizana. Ubwo nuko nguko abandi bibereye mu byabo, barimo baramuseka cyane. Umugabo nawe yitegereje neza ibyo binini barimo baravuga, idore ngo aritegereza, ntumbaze ngo abonye iki, yakubiswe n'inkuba. Undebere, dore umugore ahubwo kumutuma ibinini yamutumye twa tuboro, twa dushashi, ugahita umenya ko ari udukingirizo yamutumye, nitwo duteretse ku meza, ariko aramubwiye ngo ni ibinini. Dore umugabo umujinya ngo uramwica, uramwica, uramwica. Dore nawe ndebera, dore umugabo umujinya ukuntu umwica. Byose birimo birakorwa n'umugore we yizeye, agaha icyizere cyose. None reba ibintu arimo aramukorera, arimo aramutuma ubukingirizo ngo ni imiti ngo yimbeho. Nawe unyumvire. Ariko reka mbe nakubwira, nshuti yanjye, reba neza niba warakoze kuri subscribe. Nusanga utarekoze, ube wayikora, ujye muri comment tubwire uko ino video uri kuyibona. Iramutse iri kugushimisha, ntiwibagirwe kuba wakora kuri like. Ubwo nuko nguko umugabo nawe yatangiye kuba yabwira umugore we ati: "Nyegera rata chéri, twikorere ibyacu." Ubwo na wa wundi nawe arimo aragenda araranganya amaso, niko arimo araza, gake gakeya arimo aragenda yegera aho ngaho aho abandi bari. Ariko ibintu birimo birabera aha ngaha ukamenya ko bitoroshye, bitoroshye. Reba ukuntu umugore arimo aritegereza umugabo we, ukuntu arimo aramugira ikigoryi, kandi umugabo arimo arareba byose, arimo arabyitegereza. Ubwo yaciye bugufi, arapfukama, yegera umugore we, aramureba, aramwitegereza. Ubwo nabo bose baramureba, ariko nta muntu wishimye nk'uyu mugabo winjiriye runo rugo, ntawe. Ubwo yatangiye kuba yamubwira ati: "Chéri, ndakeka ko ukonje, ariko nuza kuba wanywa ino miti uraza kuba wamera neza." Umugore nawe yahise avuga ati: "Mpereza ahangaha, kandi ni udukingirizo." Undi yaramubwiye ati: "Rwose iyo ni imiti ituma nza kuba nasinzira neza, iraza kuba yamfasha. Chéri wanjye, reka mbe najya kuba naruhuka, ino miti iraza kuba yamfasha." Ubwo umugabo yabibona atewe ubwenge, ibi bintu urimo urakora ni sawa, ni sawa. Ubwo undi akamubwira ati: "Yigo se, atariko ibyo bintu urimo urakorera ahangaha ntabwo ari sawa." Ibyo ngibyo ntabwo ari sawa pe, wegera atatwumva. Ubwo nuko nguko bahise bahaguruka. Ubwo ngubwo bose barahagurutse, umugabo arapfukamye. Umugore yatangiye kuba yamubwira ati: "Chéri, ndumva naniwe, ngiye kuba najya mu cyumba cy'abashyitsi, niho ndi burare rino joro, niho ngiye kuba najya kurara mu cyumba cy'abashyitsi rino joro." Ubwo nuko nguko yabeshye umugabo we ngo azi ko atarimo aramwumva kandi agiye kuba yararana na kino kigabo. Ubwo umugabo yaramubwiye ati: "Twihute, urimo urantindira, tugende." Ubwo nuko nguko umugabo nawe yahise atangira kuba yabibona, akabyitegereza. Ubwo ngubwo byose umujinya ukamwica. Undebere nawe ibintu birimo biraba, umugabo agacika n'intege. Ndebere, undebere. Ubwo nuko nguko yitegereje, aritegereza, dore umujinya ukuntu urimo uramufata n'amarira. Dore n'ayo ngayo amarira arimo aragwa, akagwa, akagwa. Disi akabona ukuntu umugore we ibintu arimo aramukorera afatanyije na kiriya kigabo yiboneye hano muri runo rugo. Undebere, si uno mugabo koko? Ubu nawe biramutse ari we birimo birabaho, wakishima? Wabigenza gute? Undebere rwose ibintu biba ukuntu bimeze. Ni bimwe bavuga ngo amazi iyo arenze akobo. Undebere nawe, dore, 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 dore! Mana yanjye, ibi bintu nanjye byandenze. Ibyatumye mvugishwa, ibyatumye nkora ibintu, cyangwa se byatumye mvuga ibintu nanjye byancanze bitewe n'uno mugabo. Ndimo ndamugirira impuhwe, ukagira ngo ni njye birimo birabaho. Itekereza nawe ari we bino bintu birimo birabaho. Ese wabigenzaho ute? Ibi bintu wabyitwaramo ute aramutse ari we birimo birabaho? Ubwo nuko nguko umugabo yahise afata telefoni vuba vuba. Ubwo ngubwo atangira kuba yahamagara ati: "Papa." Ubwo ngubwo atangira kuba yamubwira ati: "Vuba aha ngaha ngiye kuba nagaruka mu rugo, igihe cyari kigeze, ariko ntumbaze impamvu bino bintu naba mbivuze. Umbabarire cyane, umbabarire kuba bino bintu mbikubwiye, ariko ngiye kuba naza." Papa we yaramubwiye ati: "Iki? Ugiye kuba wagaruka se kandi wari waravuze ko utashyingirwa muri uriya muryango wa Rini family? Ugiye kuba wagaruka kandi wari waratwihenuyeho ngo ntabwo uzagaruka?" Umugabo nyine byatumye afata umwanzuro ukomeye cyane wo kuba yakihenura kuri papa we kugira ngo ave mu rugo. None atangiye kuba yatakamba ngo asubire mu muryango. Ubwo papa we agatangira kuba yamubwira ati: "Se si wambwiye ko nta kintu kizatuma ugaruka aha ngaha mu rugo? Byaba bigenze gute?" Uwo ni umusore, ni papa we urimo urabimubwira, ariko nawe akibaza cyane, agatekereza cyane. Ubwo ngubwo nyine papa we arimo aramubwira ati: "Si wambwiye ko byose birangiye?" Nawe agatangira kuba yavuga ati: "Numvaga byarangiye." Noneho agatangira kuba yamubwira ati: "Se byaba byagenze ute kugira ngo rowo nako ruwo muze kuba mwatandukana, ntago mukibana, ko wari warirukanse cyane uvuga ngo ntago uzagaruka mu rugo? Byaba byagenze gute?" Ubwo ngubwo nawe nyine bikamurya, kuko yari yarihenuye kuri papa we. Papa we nawe agatangira kuba yavuga ati: "Ntabwo ndi kumva ukuntu ibintu byaba byagenze kugira ngo utandukane na ruwo. Byaba byagenze gute?" Ubwo bakatwibutsa umunsi umwe papa we yari arimo aramubwira: "Tugomba kuba washyingirwa uriya mukobwa wo muri Rini. Uriya mukobwa rwose niwe nshaka ko mwashyingiranwa, ukabyemera mugashyingiranwa." Umuhungu akamubwira ati: "Oya papa, urukundo rwanjye rwose ni ruwo naruhaye, nta wundi muntu nakemerera ko dushyingiranwa. Uriya ntago namwemera. Bitari ibyo ngibyo ntago ngiye nzashyingiranwa n'uriya muryango, sinzanagaruka mu muryango wanyu. Ndagiye, mvuye muri ruwo family, muri ruwo family njye ndirukanse, ndagiye, ntago nashyingirwa uriya mukobwa wo muri Rini family, ndakwiyamye muzi." Ubwo byose nyine yatangiye kuba yabibwira umusaza, akamubwira ati: "Ntagire ikintu na kimwe basi mbaza kuri ibyo ngibyo, byose ni amakosa yanjye nakoze bwa mbere. Papa, ndakwinginze unyumve, umbabarire, umbabarire." Nawe yaravuze ati: "Ndabyumva, ndabyumva muhungu wanjye, nzaba ngutegereje igihe cyose uzahagera. Muhungu wanjye, nzaba ngutegereje." Ubwo nuko nguko yabimubwiye umusore, ariko ukamenya ko ibintu birimo biragenda byanga. Nawe reba, ari wowe umugore wari wizeye akagukora bino bintu, ese wabyakira gute? Wabigenza gute? Dore umukobwa ngo arahita atangira kuba yasohoka aho ngaho, niba ari umugore, niba ari n'umukobwa ntumbaze, ariko yatangiye kuba nyine yasohoka, abona umugabo uwe yicaye aho hanze. Umugabo ukamenya ko byamurenze, afashe ku mutima, ibintu byamurenze nawe. Ibintu yabonye muri runo rugo biramurenze, biramucanze cyane. Dore wa mugore ni uko nguko yaje gake gake aza yegera umugabo amaze kuba yasoza ibikorwa bye, agahita atangira no kuba yakiyambarira, akamubaza ati: "Ni ibiki birimo birajya mbere? Umeze gute? Byagenze gute? We byakugendekeye gute ko mbona wicaye ahangaha utajya kuryama?" Ariko umuhungu yumvisha umunuko umukobwa afite, nako umuhumuro hari ababikunda. Hawa yumvisha ukuntu umukobwa arimo arahumura, yahise yirukanka cyane. Dore ngo byaramurenze, ariruka, yarirukanse byaramurenze. Tayari aragenda umugabo, byaramurenze kubera impumuro umugore amaze kuba yasoza akazi kiwe. Dore ngo yatangiye kuba yagarura, aragarura, aragarura, aragarura nyine. Niba ibyo bita kuba bavuga ati gutera icyitwa indabyo. Ubwo ni uko nguko umugabo nyine yatangiye kuba yagarura bitewe n'ibintu yumvishe ku mugore we arimo arahumura, cyangwa se arimo aranuka, ko wabyita kose, ariko nyine bitewe n'akazi yari avuyemo, arimo afite impumuro itari nziza. Ubwo niko yitegereje aho ngaho muri toilette hari harimo ka gatesiteri gapima inda nyine ku muntu atwite. Nibwo yakitegereje, arakitegereza neza, arebye ngo iki? Ibyaramucanze, biramurenga. Ubwo ni uko nguko yavuze ati: "Iki?" Ubwo yitegereje neza, dore umugabo nyine yahise abona ko umugore we atwite. Yahise atangira kuba yavuga ati: "Nabiketse." Ati: "Ruwo, ni ibingibi koko? Ufite n'inda iri hejuru y'amezi 6." Ukamenya ko ibintu rwose bitoroshye. Umugabo biramukomeranya. Ubwo yatangiye kuba yavuga ati: "Si uyu mwana yaba ari uwande? Uyu mwana yaba ari uwande?" Ubwo nibyo nyine yatangiye kuba yakeka, akavuga ati: "Uno mwana yaba ari uwande? Ntibize kuba nk'uko ndimo ndabitekereza." Umugabo nicyo kintu arimo aravuga. Ubwo umugore yaje yirukanka cyane, arimo arahamagara ati: "Yewe chéri." Umugabo yise yongera asubiza kariya gatesiteri hariya, agasubiza hariya. Ubwo umugore ni uko nguko yaje amubwira ati: "Chéri, bimeze gute? Ni iki cyabaye? Ariko ni iki kintu cyakubayeho? Ko mbona uri kure cyane mu bitekerezo, ufite ikihe kibazo?" Ubwo ni uko nguko yahise nyine afata umugabo we, atangira kuba amubaza ati: "Se basi urarwaye? Chéri, urarwaye? Ariko ngewe dore ko abantu bihangana, nagukubita igipfunsi ugahura n'igikuta, noneho ibindi tugasigara turimo turabivugana na polisi, kuko ibi bintu bi ni agasuzuguro gahambaye cyane." Uno mugabo ni uko yitonda, ariko yatangiye kuba yavuga ati: "Ubu ngubu uragira ngo ngumye umbabarize umutima? Umutima wanjye numva gutuje, ariko none ndimo ndumva urimo uratera cyane. Ndimo ndibaza ati: se basi izi mpinduka ni ukugeza ryari?" Ubwo umugore agatangira kuba yagenda amwegeka, amubwira ati: "Chéri, ni ukuri winsunika unyegeza hirya. Ni ukubera icyo urimo uransunika hirya?" Umugabo agatangira kuba yamubwira ati: "Iki?" Umugore nawe ni ati: "Mfite ubwoba bitewe n'ukuntu urimo uransunikira hirya. Wabaye iki chéri? Ni iki cyakubayeho?" Ariko umugabo agatangira kuba yaseka, akisekera mu mutima nyine bitewe na bino bintu. Ukibaza ati: "Uyu mugabo biraza kuba byagenda gute?" Ubwo ni uko nguko yatangiye kuba yavuga ati: "N'indi nshuro, cyangwa se ikindi gihe, ndagira ngo uno mugore nzabe namuhereza isomo ku buryo atazabyibagirwa. Arimo arashaka kuba yanyigiraho umuntu wa danger, cyangwa se nk'aho arimo azi gukina, ari umukinnyi, umwakiteri wa danger, kandi amenye ko imipangu yose cyangwa se ibyo arimo arakina byose nabivumbuye." Akavuga ati: "Ndekura, ndekura wowe, hoshi hoshi, ndekura, genda hoshi, tomanyira." Ubwo niko yahise amubwira ati: "Ngende kumva ariko meze neza, ariko hagati aho ngaho ndi kumva no mu nda bimeze nabi, birimo biribyoroga. Ndaza kuba namera neza, ibintu byose biraza kuba byagenda neza, ndaza kuba namera neza." Umugore akongera ati: "Chéri, ni ukuri uramera neza, kandi wihangane kuba umeze gutyo. Ndi kubwumva uburibwe urimo uranyuramo, ni ukube wari umaze iminsi uri mu kazi kenshi, ariko biraza kuba byamera neza. Wakoraga amasaha menshi cyangwa se unaniwe, ariko ndaza kuba nakwitaho, bébé wanjye. Siko bimeze se? Ndagabanya amasaha najyaga mu kazi mbe nakwitaho, sibyo chou?" Umugabo ariko agatangira kuba yareba umugore w'umugore, azi ngo umugabo ni impumyi kandi byose arimo arabireba, arimo aramureba ukuntu byose arimo arikina. Agatangira kuba yaseka, akavuga ati: "Yego se, ariko wangize ikigoryi we." Undi akavuga ati: "Se basi ntabwo ushaka kuba wajya kuryama cyangwa kuruhuka? Waje nkakujyana kuruhuka, sibyo mukunzi?" Ubwo ni uko nguko undi yatangiye kuba yavuga ati: "Iki?" Ubwo ni uko nguko yatangiye kuba yamujyana, ngo agiye kuba yamujyana nyine kuruhuka. Undebere nawe, ubwo ni uko nguko bajyanye kuba bagera kuba baruhuka, ariko umugabo yamuzanye aho ngaho mu gitanda, aza anamuzaniye nyine n'imyenda yo kurarana, ariko umugabo byamurenze, nta kintu na kimwe arimo aravuga. Ubwo ngubwo nyine yahise atangira kuba yakitegereza umugore, nawe akitegereza umugore. Ubwo nyine umugore yitegerezaga umugabo we, agatangira agiye kuba yamukuramo imyenda, akamubwira ati: "Sigaho, sigaho." Ubwo ni uko nguko yamubwiraga ati: "Se chéri, ni ikihe kibazo ufite ko utarimo urambwira?" Ubwo ngubwo umugabo se waza umubwira iki? Waza umubwira iki? Ubwo ni uko nguko umugore nyine arimo arashaka kuba yamukuramo imyenda ngo abe yamuhindurira, ariko akamubwira ati: "We n'undi munsi, sigaho, sigaho, sigaho gasopo, imyenda yimpereze ndayiyambika." Ubwo ni uko nguko yakomeje agenda yigira yifatira imyenda ye, ariko umugore byamucanze kubona ukuntu imyitwarire y'umugabo we. Nawe reba, ari we bibayeho, utangira kuba wagenda ushidikanya, urukeka cyane. Umugabo yatangiye kuba yagenda yigira nkaho atareba, kandi arimo arareba neza neza cyane. Ubwo umugore ariko agatangira kuba yakibaza cyane ati: "Se chéri, ni ukubera icyo urimo uritwara gutyo, udashaka ko naguhindurira n'imyenda, ngo mbe nagufasha ngo uhindurire imyenda? Ni ikihe kibazo ufite? Ufite ikihe kibazo, bébé wanjye, chéri wanjye? Ni ikihe kibazo ufite? Basi se ndimo nditwara nk'umusazi? Urimo urambona nk'umusazi? Ndimo ndakwitwaraho nabi? Ni irihe kosa naba nakoze ko ndimo ndaguhereza umwanya wanjye? Ni iki kintu cyaba cyakubabaje, bébé wanjye? Ndimo ndagerageza kuguhereza umwanya." Ubwo rero yahise atangira kuba yamubwira ati: "Uyu munsi," ati: "Nyuma y'uyu munsi, ejo bundi ni isabukuru yawe. Rero ntabwo nzajya mu kazi, ntabwo nzigera njya mu kazi, nzaba ndi kumwe nawe, ngo utakazeho umwanya wanjye wose, cyangwa se nguhereze akanya, duserebura anniversaire yawe. Siko bimeze se? Ibyo bintu urimo urabyumva gute, chéri wanjye? Nshaka kuba nafata umwanya nkaba ndi kumwe nawe, tukizihiza anniversaire kubera kutabona. Sibyo, bébé wanjye? Sibyo, chéri wanjye?" Ariko umugabo nyine we yarumiwe, yahise atangira kuba yavuga ati: "Nta kibazo nanjye, ariko ndi kumva nkeneye kuba naruhuka nonaha. Reka mbanze nduhuke, ibindi ni ahanyuma, tuzaba twabipanga." Ubwo ngubwo umugore agatangira kuba yamufata: "Chéri, byose biraza kuba byamera neza. Ntuze kuba wakitwara gutya nyine nk'umusazi, ibintu byose biraza kuba byagenda neza, kandi n'amaso yawe ndabizi azongera kuba yakira, ubuzima busubire, bube muryerye, ndabizi neza." Ariko umugore nyine arimo arabivuga kurenzaho, kandi yifitiye umugabo, bibereye mu byabo. Ariko umugabo nta kindi yatangiye kuba yakibuka, wari umunsi umwe umugore ari aho ngaho, uyu nguyu umufashe ari kuri telefoni. Ubwo barimo baramuhamagara, undi yaje amuhamagara ati: "Yewe Ruwo, Ruwo, Ruwo." Ubwo ni uko nguko yaje undi atangira kuba yamubwira ati: "Ri Ru," ampaye nk'amazina yabo, ati: "Ru." Ubwo ni uko nguko hari igitara cyamanutse, Ru yarakibonye, atangira kuba yamubwira ati: "Wiyiteho, wiyiteho." Ubwo niko yamusunitse. Nawe undebere, dore ngo yitangire umukobwa, arayifata aramusunika. Nyuma yo kumusunika, dore urebe, dore yaramusunitse, umukobwa ava mu nzira. Ntago yigeze, cyangwa se kino gitara niba ari n'itara, ariko n'itara ryaramanutse. Umugabo arebye hejuru, dore ukuntu byagenze, irya tara ryamwikubiseho. Undebere, nuko nguko byagenze arimo aratabara umugore. Ariko ni bya bindi bakubwira ati: "Ntukizere umugore, umugore, umugore." Ahaha, reka ntiteranya, ariko nyine umugore ahora ari umugore. Ubwo umugabo nyine byarangiye itara rimukubise amaso, umukobwa atangira kuba yamubwira ati: "Ru, yewe Ru we." Aza yirukanka cyane ati: "Ru, umeze gute? Ibintu bimeze gute, Ru?" Umugabo ukabona amaso yuzuye amaso, ampaye nk'amaso yuzuye ehehe, amaso yuzuye amaraso. Ase ko ndimo ndavugishwa kandi tugiye kugasoza? Ubwo akabona amaso yuzuye amaraso, akamubwira ati: "Ru, uri he? Ruwo, uri hehe? Uri hehe? Ahangaha turi ni hehe ko ntarimo ndareba? Nta kintu na kimwe ndimo ndareba, have, have, nta kintu na kimwe ndimo ndabona." Umukobwa akamubwira ati: "Ndi hano, Ru, ndi hano yewe." Ndi hano, ndi hano. Umugabo ati: "Amaso yanjye nta kintu na kimwe ndimo ndareba, ibintu byose byasubiwemo, ibintu byahindutse, amaso yanjye nta kintu na kimwe ndimo ndareba, habe na kimwe, habe na kimwe, amaso yanjye we!" Yavugije induru. Undi akamubwira ati: "Ru, yewe Ru, reka mbe nakujyana kwa muganga, ibintu byose biraza kuba byamera neza. Ngwino nkujyane kwa muganga, byose biraza kuba byamera neza." Ubwo umukobwa ni uko nguko yafashe umuhungu ngo amujyane kwa muganga. Pole pole, gake gake, umugabo nyine byarangiye abaye impumyi. Ubwo atangira kuba yamubwira ati: "Chérie." Ubwo nyine yatangiye kuba yamubwira ati: "Unyihanganire, wagerageje kuba wantabara none bikuviriyemo kuba waba impumyi. Kubera kuntabara bitumye waba impumyi, unyihanganire, amaso yawe nyine atumye utongera kuba wareba, byose ni ukubera amafuti yanjye, ni ukubera amakosa yanjye." Umuhungu ariko agafata umukobwa amubwira: "Turi hehe?" Undi nawe ati: "Ndi hano." Ariko akamubwira ati: "Byose ni amakosa." Ati: "Ntabwo ari amakosa yawe Ruwo, byose byari amahitamo. Kuba nabikora ntabwo ari amakosa yawe, byose byari amahitamo, nari nahisemo kuba nabikora. Hagati aho ngaho wikicira urubanza. Kuba ndi impumyi nonaha ntabwo bikuyeho kuba nyine wakibuza amahitamo yawe cyangwa se amahirwe yawe. Ntubyiteho, bitera ishoti, bireke, nta mpamvu yo kubyitaho." Umukobwa ati: "Oya, kubera iki? Kubera iki ntabyitaho?" Undi akamubwira: "Tubuze amaso yawe rero, reka mbe nakubera amaso, nzakubera amaso, ntabwo nzigera nkuva iruhande, sinzigera nkureka, nzakuguma iruhande, ngumane nawe, nkugume iruhande, unyumvire." Nyine niryo sezerano umukobwa yahaye umuhungu, ariko mu rwego rwo kumuguma iruhande yahisemo kumuzana undi iruhande rwe, kugira ngo amugume iruhande, ariko we afite undi. Idore uko amufashe, cya kigabo cyarongeye kiraza ati: "Chérie, fata ikibizu." Ariko amuhaye ikibizu, umusore yarabyumvishe, cyangwa se umugabo undi yatangiye kuba yareba umusore, cyangwa se uno mugabo, niba ari n'umugabo, niba ari n'umusore, ntumbaze. Marinette wacu ubwo niko yaje nyine aramusoma, ariko umugabo nyine abereka ko ni nk'aho abyumvishe. Umugore yikanzemo, atangira kuba yareba umugabo we, akamubwira ati: "Chérie, yewe chérie, chérie." Ubwo nyine agatangira kuba yamubwira ati: "Ndi kumva ananiwe pe." "We ntabwo unaniwe?" Ati: "Waje turyama, ngwino tugende ujye kuryama, ndumva nanjye naniwe, ngwino tugende ujye kuryama." Ariko umugore yagize umugabo w'injiji, kandi byose umugabo arimo arabireba. Umugabo nawe akavuga ati: "Ndananiwe, reka tujye twajya kuryama." Umugabo nuko nguko yagarutse, agaruka hahandi bamuzaniye amapinjame ingabe yaryama, ariko amazi yarenze akanogo. Ubwo nuko nguko abandi yo hari ikindi nacyo gifasha umugore we, kirimo kiragenda kimutsirita gake gake ku nda. Umugore aratwite amezi 6 y'inda yose. Ubwo umugabo agatangira ati: "Vaye ahangaha, ariko wakiretse kiriya ko ikiri buze kuba cyakimenya, kiriragira cyicyure." Umugore ariko akamubwira ati: "Sura umusazi, urimo urashaka kuba wagera kuki? Ibi ni ibiki?" Undi ariko akamubwira ati: "Waretse kuba wakitwara gutyo, uriya mureka agende wenyine. Ni gute uri mu mugenda impande, urimo uramugendaho, uri umurinzi we? Mureke, biraraza kuba byayirangiriza, nta kintu na kimwe ugomba kuba wamufasha. Mureke, mureke, mureke wenyine. Nawe undebere, dore ibintu ukuntu birimo biragenda biba agatogo." Undi akamubwira ati: "Ahubwo ngwino tugende chérie, dusubireyo, dusubireyo, ibintu tujye kubinoza." Undi akamubwira ati: "Oya, nta mpamvu, nta mpamvu, nta mpamvu, ngiye kuba nagumana na Ru, ndagumana na Ru hano, ntabwo ndi buze ngo tujyane." Umugabo akabyumva ati: "Ngo ugiye kuba wagira ute? Ngo ugiye kuba wagumana na n'iriya mpumyi se? None se ubu ngubu uraza kuba yaguhereza ibihe byishimo mu gihe uraza kuba wagumana nawe? Ni ibihe byishimo ari buguhereze kurusha ibyo ndimo ndaguhereza? Ngwino tugende nguhereze ikintu cyose wari urimo urifuza, ni bébé wanjye." Ubwo kigatangira kumwegera umukobwa, ariko akamubwira ati: "Wandetse, ngiye kuba nagumana nawe hano nonaha, kandi nawe urabizi, ngiye kuba nagumana nawe." Ubwo Ru yatangiye kuba yakuramo imyenda, ariko umugabo agatangira ati: "Ngo ya, ngwino tugende, nuramuka utaje ngo tugende, uzi ikintu se ndi bukore? Uzi ikintu ndi bukore? Ndaza gutuma amenya ko ndi hano." Nutaza ngo tugende, ndatuma amenya ko ndi hano. Ubwo agiye kuvuga aramubwiye ati: "Hoya, hoya, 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 utabikora, utabikora." Ariko dore uno mugabo ameze nk'umusazi, nk'utuzuye. Umugabo nawe yaraje ahita yiryamira. Waza umubaza iki ko ibintu byose arimo arakina birimo biragenda byendereye gake gake, bigenda bica mu mucyo? Yaraje ariryamira, abereka ko atareba. Undi akavuga ati: "Rero tugende tujye gukora ibintu by'ubusazi, ngwino tugende, tugende turebe ukuntu umuti wa Burundi bawutanga, niturangiza noneho uze kuza tugende twibyoroge. Siko bimeze se? Ngwino tugende." Ubwo nuko nguko umugore yabyumvishe, yumva ukuntu ikigabo nyine kirimo kiramubwira, kiramubwira ati: "Nutaza ngo tugende, ndatuma aza kumenya ko ndi hano. Tugende tujye kureba ukuntu ibintu babyeseya." Undi yaravuze ati: "Genda ujye mu cyumba untegereze, ndaje. Igenda ujye mu cyumba untegereze, ndahita nza. Siko bimeze si?" Dore umugabo ukuntu umujinya urimo uramwica. Reba umujinya, byose arimo arabyumva, akabyumva. Cya kigabo cyo kikavuga ati: "Yego sha, ndimo ndagushaka, ndimo ndagusabwa, nta kibazo, ngiye kuba ngutegereje, kandi ntutinde. Siko bimeze se? Ntutinde, ngiye kuba ngutegereje, ubanguke unyumvire nawe undebere nawe ibirimo birabera ahangaha, byo ni akamaramaza." Ubwo umugore yateye agatambwe aza yegera Ru, amwegera yaramuhemukiye cyane, kandi tubonye impamvu Ru akunda uno mukobwa, ni ukuva kera yaramutabaye, ni nawe watumye aba impumyi. Ariko umugore mu kudashima kwe, ndebera nawe arimo aramuca inyuma. Ubwo nuko nguko yaje amwegera gake gake, atangira kuba yagenda amufata, ariko umugabo byose arimo arabyumva. "Njye nahita ngufata, narangiza nkaguhekenya, ngacira ano maherena n'ubushanete mbona yambaye n'utwenda n'udukweto, nkanaga iriya umuntu we namunyweye bunguri, kuko ibintu yamukoreye birahambaye. Njyewe nshaka kubona uno mukobwa bamukanira urumukwiriye, kuko arimo ararengera. Ese ni iyihe mpamvu arimo aramuca inyuma nk'umuntu wamutabaye? Ese ni ukubera iki?" Ubwo yazimije itara ahita asohoka. Undi yatangiye kuba yavuga ati: "Niko njyewe raje ibi byose nze kuba nabyirangiriza, ndaza kuba natuma ibi bintu byose birangira vuba aha ngaha, ndetse ni mwese n'uriya mushenzi, mwese ndaza kuba namwatuma ibi bintu byose biza kuba byarangira." Reka mbe nakubwira ati duhure ku munsi w'ejo dukomeza n'aka episode gakurikiyeho, ariko banza urebe neza niba warakoze kuri subscribe. Usanze utarayikoze, ube wayikora, ujye muri comment tubwire ko ino video wayibonye. Iramutse yagushimishe, ntibagirwe kuba wakora kuri like. Ndamutse nkubwiye se eka kandi gace, ariko umunsi w'ejo. Ciao ciao.